Umuceri washize, isukari yashize, gaze yashize, amakara yashize, ndetse n'umunyu. Dore uko mbwira njye nari nkuhamagariye, nubwo wumvishije ibyo nari ndi kukubwira, ahubwo umva umbwire. Wari uzi ko maze iminsi ndi mu mahugurwa y'abagorozi. Kagira inkuru rero, usubire mu buvuzi wa gakondo. Ceceka mbanza mubwire. Nacecetse rwose ngo uteze yombi mbwire. Umuntu ubyibushye ndamunura, ushaka kugira taye nziza nkamubyibuha, urwaye nkatamuvura, byose ndabikora. Byose urabikora? Ubu se nanjye wambonera umuti watuma mba muremure? Urabona nsanzwe ndi mugufiya, ubu naba muremure. Ubu nta muti mfite wo kugira abantu barebare. Umva nubwo bugufi bwawe. Ubwo se wagiye ukabanshakira. Eh, urabashaka? Ababyibushye ngenda babona n'abashaka kuba inzobe. Mabuja, sibyo reka inze mbazane. Ako kazi kano gakore neza, tubona ibyo kwihakira reka njye kubazana. Urabona ngo kadoga ngashaka kuba muremure da. Uri kumva byakunda? Ntabwo byakunda. Ako ashaka kubyibura, namubyiburisha. Ye ariko yataba kanta mukatu. Arofisi, mwiriwe. Mwana natwe twari turi aho, tumeze neza. Fisi rero, nabonye umuvuzi gakondo, ariko ni umuhanga. Ntureba sheri wawe, ntuzi ko ari igikara. Yamukubita umuti, agahinduka inzobe. Noneho, nubona ko nawe ukubyibushye, sibyo? Nayo yagukoraho rikaka, yagukubita umuti, ntiwakupima ibiro 140. Nibura wasigaye uri ku biro nka 60. Aca makeya, murabanza mukumvikana, ariko ntabwo ahenda. Sibyo, ni wa muntu uca amafaranga make, ariko ni wa muvuzi gakondo w'umuhanga. Fisi, ntugire ikibazo, ni mu rugo rwose. Kandi ni Mabuja. Erega Mabuja buriya ni umuvuzi gakondo. Sha, abakorari kaka rwose, ntugire ikibazo, ni mu rugo, kandi ntibagiwe kuzana wa mukobwa wawe, sibyo? Ya nshuti yo ntibagiwe kuyizana. Sa rwose ndabategereje. Mabuja, Mabuja, nababonye babiri. Nababonye babiri? Aka kanya nababonye rwose. Nzane intebe twatunganya aha ngaha. Reka nze nzizane. Harimo ubyibushye cyane, ushaka kunanuka. Harimo n'umukobwa w'igikaba ushaka kuba inzobe. Ubwo ni umuntu umwe, umusore umwe n'umukobwa umwe, babiri. Reka dogonzo, intebe ugiye kuzishakira he? Mabuja, Mabuja, najya kuzishakira mu gikoni, ariko reka nzane izo muri saro. Mabuja, nayizanye. Genda uba ukora akazi kawe, nibaza umbwire. Ndakubwira rwose, ntugire ikibazo, Mabuja.
kinezeza I Kigali ngiye kubatungurira umva ubwo bwatsi mbe nshaka abantu b'inzobe kongere kigeme yanguye uko yunguye uyu Yeko ama umuvura nge nashaka ko mungabanyiriza umubyi wo mujya mu bishobora se wowe nge nashaka ko umbindi nzo tene bintoroche top jose cyane byakunda ubwo nkabinzabe nanjye none mwadufasha se njabwe ubwo umwe umwe aho aba uwe gihari embe ngiye nene nene yawe becha Ya muga, njyewe rero banyita fisi. Hanyuma nkaba mfite ibiro byinshi cyane by'akajagari, ibiro bitambereye n'imyaka yanjye. Ubwo rero nta hantu ntagiye, nagiye mu baganga ba Gihanga, njya kwa muganga ha Kizungu, njya mu bagorozi, njya ahantu hose, ntako ntagize pe byaranze. Ndukumva waragu. Aho hantu hose ni wowe wagiye cyane ariko humura humura ngenda bigukorera banza ujya ku munzani mwese mugabo uyu munzani wawe upima ibiro bingahe nagira ngo nawe uturitse mugabo ino urebe bingahe mugabo ibiro byose ijana na mirongo ine cyangwa ari wowe utwaje wese muga ngeke ndaje mbyiga soma murakoze soma mfashe mbere ko bwagabanuka urete se ibiro ntazi indwara urwaye reka da neva nta zindi ndwara na zimwe ndwaye si ibyo ibyo ntabwo byabura n'umutima ari igihe uzakora reka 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 muga ibyo ntabwo bibaho humura byose ndabyitaho wita ku mubyi wako na mutima ndwaye urumva nta n'indi ndwara ndwaye ahubwo mfasha ngire vuba vuba ntahe mpereza iyo miti nanjye nguhe amafaranga yanjye nitahe humura ndaje ngire maneke na miss jodi miss jodi mwene miss jodi yanzi ahubwo se izo chance nazikuraho iyo mana nayikura ngaze ngirira vuba basi muga sibyo ubituwa muti hanyuma ngo w'amafaranga ntayo ntugira ngo ni kano kanya bisaba porosesi uravugisha ukuri se none se ko mugagiye rwose narinzi yuko nka ibyumweru bitatu ndaba nanutse none ubwo bigiye kuntwara amezi nk'ane cyangwa atanu si ubwo urumva nzabirindira nta kibazo basi ngaho ngirira nitahire agusura amangahe ayoyoyoyo amafaranga amafaranga ni ubusa kuri njye ubuse nabyibuha gutya nta mafaranga mfite ahubwo wowe nkorera umuti ngirire vuba vuba nigende sibyo icya mbere uratuma avanse none se boga avanse yangahe ni senkani umura amafaranga yo si icyahuze urumva nakubwiye ngo uko ngana ntabwo njyewe naba ntafite amafaranga wabyumvise ngo wata amafaranga yepfa kunanuka gusa kuko nicyo nshaka wabyumvise si se ushaka dore icumi disi icumi ya si vene ya si mirongo itatu
Ipimisha. Kuko zitwagora.
shashi umizi shashi wawe ibiro mirongo ine nawe wako wabibonye ehe nabibonye ibiro mirongo ine ibiga mu mpamvu ndusha ibiro nawe urya saa sita n'injoro na ndetse no mu gitondo ukarya ne ariko ukomeza n'ubwo wayanyinye rero baguha ariya amafaranga ukayashyira mu nagurya y'ubukomisiyoneri nagurya sawa reka nigendere gusuranse bejuna na mbabaje nuko ningabona neza wagira ngo bakuroze kutabyibuha nawe ujurangiye Subscribe kuri Maximai TV. Bye bye. Bye.